Intangiriro z'icyumweru nziza kuri wese mu gukurikira Kigali News. Turagusuje kandi tukwifurije ibihe byiza. Tubona n'umwanya kuguha ikaze amakuru yacu uyu munsi. Amakuru yacu uyu munsi akaba agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Perezida Kagame yakiriye bamwe mu bahanzi begukanye ibihembo bya Tracy Award. Abanyamahoteli biyemeje guhagarika kugura inzoga z'amagendo. Naho mu karere ka Nyamasheke abarobyi barohoye murambo w'umwana w'imyaka 13. Aya makuru ndetse n'ayandi menshi akaba ariho tugiye kuza tubagezaho ku buryo burambuye mu kanya gato. Nongeye kubaha ikaze mwebwe mwese mudemo twereka ko mudukurikiye. Ndabibutsa ko iyi Kigali News ikomeje gukurikira isoko y'amakuru yizewe hano mu Rwanda. Turabasaba ko mwareba munsi y'ano makuru handitse ijambo subscribe maze mukamwarikandaho, maze haza n'akazi ugira mukagakandaho kugira ngo mwemeze ko muzahorana natwe kandi ko muzahora muri nimero ya mbere mu biganiro ndetse n'amakuru tudahwema kubategurira. Amakuru yacu uyu munsi ku buryo burambuye mu nyemereye tuhere kuri iyi nkuru, aho Perezida Kagame yakiriye bamwe mu bahanzi begukanye ibihembo bya Tracy Award. Perezida Paul Kagame muri Village Rugwiro yakiriye bamwe mu bahanzi begukanye ibihembo bya Tracy Award 2023 byatangiwe bwa mbere mu gihugu cy'u Rwanda. Umukuru w'igihugu abinyujije ku mbuga nkoranyambaga se yatangaje ko yahuye n'abahanzi kuri iki cyumweru tariki ya 22 ukwakira 2023 barangajwe imbere na Olivier Launcha washinze akaba n'umuyobozi wa Tris. Abahanzi barimo abahanzi bagiye bakomeye muri Afurika ndetse n'abandi bagiye batandukanye ba hano mu Rwanda, ndetse kuri ubu ngubu akaba yatangaje ko yamaze kubakira ndetse akababwira n'ibintu bigiye bitandukanye birimo n'impanuro zigiye zitandukanye. Perezida Kagame yabwiye abahanzi yakiriye ko aha mu Rwanda ari nk'iwabo, dore yuko yabwiye ko aha mu Rwanda bakagombye kujya bahafata nk'iwabo mu rugo. Magambo yagize ati "Ndashaka kubasezeranya ko ahangaha ari iwanyu. Ndabizi neza ko mufite ahandi hantu musanzwe mwita iwanyu, ariko mu gihe mutari aho ngaho mwita iwanyu, iki gihugu cy'u Rwanda naho mujye muhita iwanyu." Mu bandi bahanzi bakiriye n'umukuru w'igihugu harimo Bwiza Emerance umaze kumenyekana muri iki gihugu cy'u Rwanda, dore yuko amaze gukundwa n'abatari bakeye. Uyu muhanzi yavuze ko guhura n'umukuru w'igihugu ari ibintu by'agaciro kuri we, ndetse atangaza ko byahoze ari inzozi ze kuva na kera. Mu magambo ye akaba yagize ati "Guhura na Perezida Kagame byari inzozi zanjye zibayemo, ndetse nejejwe mu buryo bukomeye no kuzikabya uyu munsi." Yakomeje avuga ko uretse kuba amufata nk'icyitegererezo, ahubwo ari indorerwamo y'urubyiruko rw'u Rwanda ndetse no muri Afurika muri rusange. Ibihembo bya Tris Award and Festival biri mu byatangiye mu Rwanda kuri 22 ukwakira 2023, aho byatangiye kuri 22 maze bikaza kurangira kuri 22 ukwakira 2023. Muri ibi bihembo kandi umunyarwanda wa mbere akaba yaranditse amateka akaba ari Bruce Melody, aho kuri ubu ngubu bwa mbere yegukanye igihembo cya Tris Award. Tunyarukire mu yandi makuru, aho abanyamahoteli biyemeje guhagarika kugura inzoga za magendo. Komiseri mukuru w'ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro Bizimana Ruganintwari Pascal yahuye n'abanyamahoteli mu karere ka Rusizi abagaragariza impungenge ku bibazo bigiye bitandukanye birimo n'inzoga za magendo ndetse n'inzoga zitujuje ubuziranenge bagenda bacuruza. Nyuma yo kugaragaza ko hari ibibazo mu rwego rw'amahoteli na resitora cyane cyane kubera magendu ku nzoga z'ibyotsi ndetse na divayi zigiye zitandukanye zicuruzwa mu mahoteli ndetse n'amaresitora hamwe n'utubari muri rusange. Ruganintwari yavuze ko nubwo urwego rw'amahoteli rwasahajwe na COVID-19 hari byinshi byakozwe mu kuruzahura, hakaba hari icyizere yuko ibintu bizasubira ku murongo nk'uko byahoze mbere. Icyakora hari impungenge ku nzoga z'amagendo zikomeje kwiyongera mu tubari n'amahoteli, kuri ubu ngubu bikaba bikomeje kuba ikibazo gikomeye ku gihugu. Mu igenzura ryakozwe hagaragaje ko amacupa hafi 12,000 yagurishijwe, ndetse amenshi adafite ibirango by'umusoro bizwi nka tax stamp, kandi akaba atari afite ikimenyetso cya S-mark.
hari 50% by'inzoka byagaragaje ko zitujuje ubuziranenge ku buryo zishobora kwangiza ubuzima bw'Abanyarwanda. Ni mu gihe Leta y'u Rwanda ashyize imbere gahunda yo kunywa inzoga nkeya cyangwa se kunywa nturengere, iyi gahunda bakaba barayise tunywerese. Rukanintwari yasabye ba nyir'amahoteli kugenzura ko inzoga bafite zaba zujuje ubuziranenge kandi ko nta kibazo zateza abazinyweye. Mu magambo ye yagize ati "Mwikorere igenzura bumenye neza niba koko inzoga mucuruza zemewe cyangwa se zifite ubuziranenge, kuko umunsi twebwe tuzahagera twebwe ibyo ntituzabyitaho, kuko izi nzoga tuzazifata kandi tukaba twafata n'ibindi byemezo." Yavuze ko Rwanda Revenue Authority yashatse guteguza aya mahoteli kugira ngo hirindwe ibibazo byo kuzagwa mu bihombo kuri aba bacuruzi, kuko yabanje kubateguza kugira ngo bitegure barebe niba kuko nta nzoga baba bafite zitujuje ubuziranenge, maze babe bazishyira muri puberi kuko izi nzoga zitemewe. Yakomeje agira ati "Kunguka ni byiza, ariko kunguka nanone wateje ibibazo." Agatangaza ko ibingibi agakwiye kubyirinda kuko ibingibi nta musaruro byatanga, kuko nawe hari igihe wasanga uyinyweye ahandi kandi waranze no kuyikura mu bucuruzi bwawe. Iyi magendu kandi ishobora no kuba ifite ingaruka nyinshi ku gihugu, dore yuko iyo umuntu ayunyweye cyangwa se yanyweye ibintu bitujuje ubuziranenge bishobora kuba byamugiraho ingaruka zigiye zitandukanye zirimo n'uburwayi, maze akaba yahombera igihugu, kuko umuntu urwaye nta kintu aba akora kubera ko akenshi usanga yitabwaho n'abandi bantu kandi yakwiye kuba nawe arimo gukora. Urugaga rw'abikorera mu karere ka Rusizi rukaba rwatangaje ko rwari rugiye guca magendu, ndetse rugatangaza ko kuri ubu ngubu bagiye kuba babihagurukira kugira ngo izi nzoga zigenda zigaragara aha ngaha zibe zacika burundu. Umuyobozi mukuru w'urugaga rw'abikorera PSF mu karere ka Rusizi Kamuzinzi Godefroid yemeye ko iki kibazo gihari, ndetse atangaza ko bagiye kuba bagikurikirana. Magambo yagize ati "Mu by'ukuri icyo kibazo gisanzwe gihari, turakizi kandi gihangayikishije abantu benshi ku buryo bukomeye." Muri iyi nama kandi hagarutsweho ku ngingo zijyanye n'imikoreshereze ya IBM ndetse no kurinda tini y'abakiriya. Rukanintwari yanagaragaje ko abanyamahoteli impinduka nziza ziboneye ari umutwaro mwiza ku musoro, kuko kuri ubu ngubu iyo bagaragaje impinduka igihugu nacyo kibona umusoro, aho kuri ubu ngubu abangaba batagifite umutwaro, kuko kuri ubu Rwanda Revenue Authority yagabanyije umusoro ukava kuri 30% ukajya kuri 28%, kandi ukazarushaho kugenda ugabanyuka mu gihe cy'imyaka iri imbere. Abacuruzi bakaba bemeje ko bagiye kwikora igenzura kugira ngo harebwe neza niba koko izi nzoga zaba zitari mu tubari twabo cyangwa se amahoteli yabo, kugira ngo bazirinde yuko hari ibihano byazabagiraho kandi barabahaye integuza na mbere. Biteganyijwe ko kuri uyu wa mbere aribwo iri genzura ribuze kuba ryatangira, mu gihe iyi nama yabanje kuba yateguza abangaba kugira ngo kuri ubu ngubu babe bakoreza inzoga zabo mu tubari twabo. Iyi nama kandi ikaba yabaye mu gihe Rwanda Revenue Authority iri mu kwezi kwahariwe gushima abasora babaye indashyikirwa, kwahawe insanganyamatsiko igira iti "Saba fagitire ya IBM wubake u Rwanda." Rukanintwari yagaragaje ko mu kunoza ubucuruzi ari ngombwa ko umucuruzi yaba yibuka gutanga inyemezabwishyu yemewe ya IBM kandi n'umuguzi agahora yibuka kuyisaba. Ni uburyo bumaze gufasha u Rwanda mu kuba rwakunguka, kuko umusoro yikubye inshuro eshatu, aho umusoro ku nyongera agaciro TVA ukusanywa ndetse n'umusoro ku nyungu yikubye inshuro ebyiri. Ba nyir'amahoteli kandi bakaba basabwe kurushaho gukoresha uburyo bwo kurinda umutekano wa bati, naho mbere yo gukorera fagitire bagakwiye kujya bagenzura niba neza koko kode bahawe yaje inshuro imwe. Abanyamahoteli kandi bakaba bagaragaje ko ibingibi bagiye kuba babihagurukira kugira ngo hirindwe ko igihugu cyagwa mu gihombo, ndetse nabo ubwabo bakaba bagwa mu gihombo. Tunyarukire mu karere ka Nyamasheke, aho abarobyi barohoye umurambo w'umwana w'imyaka 13.
abarobyi bakora mu kiyaga cya Kivu mu gice cy'akagari ka Kibogora mu murenge wa Kanjongo wa karere ka Nyamasheke bagaragaje ko baruhuye umurambo w'umwana w'imyaka 13 warohamye ahitwa ku mucanga ubwo yari agiye koga. Umwana witwa Ndizeye Ernest yigaga mu mwaka wa gatanu w'amashuri abanza mu rukunge rw'amashuri rwa Muraza ruhereye muri ubu murenge. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Kibogora Mukankusi Marie Josiane yabwiye Kigali News ko saa 7:50 z'igicamunsi aribwo bamenye aya makuru ndetse kuri ubu ngubu bakaba barahise bihutira ahangaha kuba bajya kuba baruhura uyu mwana. Yatangaje ko kuri saa 7:50 z'igicamunsi ku wa gatandatu tariki ya 21 kwa 2023 aribwo umwana wabanaga n'ababyeyi mu mudugudu wa Kajumiro akagari ka Kigarama mu murenge wa Kanjongo yasanze nyina mu isoko aho yari arimo gucuruza imyenda maze nawe amugura ibintu bigiye bitandukanye. Nyuma ngo umwana yahise amucika akurikira abandi bana batatu bajya koga ahitwa ku mucanga wa mudugudu wa Kabuyaga akagari ka Kibogora maze bageseyo umwana w'imyaka 15 ajyamo ndetse n'uyu nyakwigendera amukurikira mu maso. Umwana w'imyaka 15 ngo yakomeje koga agana imbere ndetse n'uyu nyakwigendera akomeza kugenda amukurikiye ariko ngo yarahindukiye ntiyamubona ndetse n'abari musozi ngo bakaba bataramenye uko byagenze. Abo bana ngo barashoboye bakeka ko yarohamye nibwo kujya gutanga amakuru ku baturage ndetse n'inzego z'ubuyobozi n'iz'umutekano maze barahuru. Gitifu Mukankusi magambo yagize ati twamaze kumva iyo nkuru turahura tujyaho turashakisha turaheba twiyambaza abarobyi bamenyereye iby'amazi muri iki kiyaga cya Kivu dore yuko bahise baza kudufasha gushaka uyu murambo maze ukababonetse saa 11 z'umugoroba. Murambo w'uyu mwana wahise ujyanwa ku bitaro bya Kibogora kuba wakorerwa isuzumwa mbere y'uko ushyingurwa kuri wa 22 Ukwakira. Gitifu Mukankusi yasabye ababyeyi begereye ikiyaga cya Kivu ko bajya bagenzura abana babo kandi bakaba amaso dore yuko iyo umwana agucitse akajya muri aya mazi ashobora kuba yarohama. Akaba yatangaje ko abana bashaka koga cyangwa se bashaka kwiga koga bajya bajyana n'ababyeyi babo kandi bakambara imyambaro yabugenewe ku buryo yabarinda kuba barohama. Uyu mwana akaba arohamye nyuma y'iminsi ine gusa muri uyu murenge hagaragaye undi murambo w'umwana w'imyaka 5 bivugwa ko yatwawe n'amazi y'uyu mugezi ugana muri iki kiyaga cya Kivu ubwo yajyaga kureba nyina batabanaga. Abaturage bo mu murenge bavuga ko bibabaje cyane gutakaza abana babiri baruhamye mu minsi itageze no kuri 5 bakavuga ko hagakwiye kuba hafatwa ingamba dore yuko izi mpfu zikomeje guteza ikibazo gikomeye cyane. Amakuru yacu uyu munsi akaba arahangaha tuyasoreje tukaba tubashimiye ku mwadukurikiye. Turabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza kandi muri byose Imana ibarinde. Ndakwibutsa ko iyi Kigali News isoko y'amakuru y'isi hano mu Rwanda ukomeje gukurikira.